shagisi kuri kunyimana imbere bite byawe Mudugu nibereye muri Kasiporo kagahita kiruka kakansiga nakanze nkwereka nze ngaheje dona ingofero rasi ya Mudugu Sifo ko nari ngukeneye ngo tujye kurangiza ya gahunda. Banguka ndi muri Kasiporo. None se kuri nohereje umuvandimwe wawe waje kwica Mudugudu ahari yaba yagarutse? Ntabwo yari yagaruka. Bishoboke ko hari ikintu cyamubayeho. Mudugu abaturage babazi ko wapfuye. abantu banjye bamaze kunyibagirwa kabisa gusa icy'ingenzi nuko ndi muzima
Ese waba witeguye gusubira ahagaragara? ubu nditeguye kabisa, gusa ngomba kubimenyesha umukunzi wanjye bwa mbere. Halo Keila, Urinde? ni umukunzi wawe. Ati? Mudugudu? Sha kwansiza uburihe? Sha ubwo ndifuza ko tubonana. Duhurire se? Sawa. Sha nagukumbuye cyane. Sha nanjye naragukumbuye, gusa nanjye Amezi 3 yose kwe? ni amezi 3 gusa, nanjye singeze ari gahunda z'akazi. Keila, Karame. ese uzanshyingirwa, uzambera umugore? Sha nzakubera uwo wifuza. Erega ndi uwawe iteka. mani uriya si mudugudu? uzi ko ari we? None se ko nari nzi ko namwishe yaba yazutse te aho